mbere na mbere ko ni byiza nika mbanze nsobanure abami bimanuka abami umushumi abami bitekerezo kuko mu mateka yacu y'u Rwanda usanga biterujijo abantu bibaza ayo mateka ariyo ari mu ibintu by'amagambo atumvikana abami bimanuka nabami babayeho kugira kuri Gihanga ni nko kuvuga ibisekuru bya Gihanga nabami bitimanuka kuko mu Kinyarwanda bashaka kwereka abanyarwanda yuko abami ba mbere baturutse mu ijuru bivuze rero ko bari bafite ubushobozi bwo gutegeka abandi bantu kwari ukwemeza abandi banyarwanda yuko abo bami abo bantu bategeka u Rwanda bafite inkomoko yo mu ijuru ariko ni abantu nk'abandi ariko ari gushaka gusa kwemeza ko bategeka abantu niyo mpamvu babita abami bimanuka kuko bavuye mu ijuru ariko icyo ni igitekerezo cy'umugani ntabwo ari byo naba nabara abami b'abanyiginya aba bimanuka rero bara abami gusa babanyinya b'umuryango w'abanyiginya ni nko kuvuga abatware b'umuryango w'abanyiginya ntabwo bara abami b'igihugu cy'u Rwanda nyuma rero Gihanga niwe mwami wa mbere w'u Rwanda akaba n'umwami w'abanyiginya ni kuvuga ko yari umutware w'umuryango w'abanyiginya nk'ubwoko bw'abanyiginya nyuma rero aza kuragwa igihugu cyose cy'u Rwanda akirazwe na jeni w'umurenge bituma aba umwami noneho w'abanyiginya akogerekaho no kuba umwami w'abanyarwanda bose wandi moko yose yari mu Rwanda ubwo tuyazi y'ababanda basinga we moko yose abo nyuma rero icyo gihe abakurikiyeho tubita abami w'umushumi abami w'umushumi ni ijambo ritumvikana neza niho kuvuga abantu bakenyera bagakomeza mu nda kugira ngo batware u Rwanda kuko u Rwanda rwari igihugu kinini noneho ntibari bagitwara gusa abami umuryango w'abanyiginya noneho wari imiryango yose y'abanyarwanda yikubiyemo ababanda basinga abo umuryango yose uko tuyizi yari ifite abami babo yari umwami w'abami rero ku mwami rero w'umuryango ntabwo bikomeye nko kuba umwami w'abami w'abandi bami niyo mpamvu abami babita abami umushumi kuko bagomba gukomeza umushumi mu nda bagakomera akomera cyangwa akomeza urugamba kugira ngo bashobore kumvisha ko bashobora gutwara abandi banyarwanda andi moko yose abami umushumi rero bahera kuri Gihanga Gihanga yari umwami w'abami abirazwe n'abarenge akaba yarabyaye umwana we witwa Gahima Kanyarwanda bamwita Kanyarwanda kuko yari umwami wa mbere ukomoka kuri Gihanga ubaye umwami w'u Rwanda rwose ntabwo yari umwami wanyinya gusa ni umwami w'abami bari mu Rwanda bose ubwo rero dukwera kuri Kanyarwanda tumwita abami w'umushumi kuza gukomeza kugeza kuri Ruganzu Bwimba ariwe mwami wa mbere wo bitekerezo ibitekerezo ni ukuvuga ko ari abami noneho bafite amateka azwi yashyizweho turaza kuyibona yandivugaga n'abiru bagendaga bayivuga mu mutwe bayihererekanye Ruganzu Bwimba ari mwene Sorosa Mukondo Ruganzu Bwimba noneho abakaba ari we tangiriro ry'abami b'ibitekerezo abami b'ibitekerezo ni ukubera yuko umugabe kazi witwaga Nyirarumaga ari we mugabe kazi ku ngoma ya Ruganzu Ndori niyo washyizeho ibisigo bitaga ibisigo by'impakanizi noneho bigatuma kubera ko asize yashyizeho ibisigo by'impakanizi bakavuga neza uko imibereho y'abami yari imeze n'ibitero bakoze n'ibiki ubwo rero kubera ko Ruganzu Ndori yari ahereye kure byatumye bagira kuri Ruganzu Bwimba niyo bashoboye kumenya ibikorwa bye ibikorwa bashyiraga mu bitekerezo ibisigo by'impakanizi byakunzwe n'ababi gusa mbere hari ibisigo byitwaga ibisigo by'ibinyeto ni ukuvuga ko buri mwami yagiraga kumwamamaza ari umwe ariko bahagarukira aho ngaho noneho Nyirarumaga we uwo mugabekazi yari n'umusinga kazi nawe ye ashaka yuko bakora ibisigo noneho bikaba ibinyeto bishyizwe hamwe hagati ikinyeto n'ikintu kuvuga ikinyeto kiramya umwami umwe n'umukurikira bagasigaramo bagasigamo bagashyiramo ikintu cyo cyarofure cyo kwitsa none cyo kisero bakakita impakanizi niyo mpamvu babyite ibisigo by'impakanizi ibisigo by'impakanizi rero bikavuga abami bose n'ibikorwa byabo n'ibitekerezo byose noneho ariko bakabivuga babivugaga mu mivugo mu magambo meza ku buryo utashoboraga kubyumva hatabaye ibitekerezo bisobanura
nyuma abanyarwanda bagashyiraho ibitekerezo bakajya basobanura noneho ya mivugo bavuze mu bisigo kuko ibisigo uko bivugitse birakomeye kubyumva ko kanya na magambo adahinduka na magambo avugitse neza na magambo yavugaga n'abasizi kugira ngo rero asobanurwe bashyira icyo bita ibitekerezo none abanyarwanda bakabagira ibitekerezo batekereza abandi banyarwanda mu magambo yabo ashobora guhinduka ariko igikorwa cy'ibanze ntigihinduke kuko cyabaga gifite umuvugo wacyo washyizweho n'abasizi abami rero kuva kuri Ruganzu Bwimba kukomeza kugeza kuri Kigeli wa gatanu Ndahindurwa we hari haraje amateka yanditse n'ibitabo abami bose bafite ibitekerezo abami ba nyuma bo inyandiko zimaze kuba hariho abami b'amateka reka noneho rero tuvuge Ruganzu Bwimba ko ariwe tugezeho akaba ariwe mwami wa mbere w'igitekerezo Ruganzu Bwimba yari yabayeho mu kinyejana cya 14 yatangiye ikinyejana cya 14 akaba yari yarimye ari umwana muto cyane yendumwa agasore kakiri gato k'ingimbi yi asimbura se bitwaga Nsoro wa mbere Samukondo akaba rero yarahawe na Nsoro Samukondo wari umwami w'umushumi ariko ku umwami w'umushumi cyari ikibazo kuko abami bandi bagombaga gutegeka ntibari bacyumvira abami w'umushumi basaga n'abigometse ntibatumvira umwami witwaga Nsoro Samukondo Ruganzu Bwimba nawe ntibamwumviraga birumvikana kuko yarazunguye Nsoro wa mbere Samukondo ubwo rero muri iyo myaka yabayeho yego tuvuga myinshi ariko ubundi yabayeho mike kuko yahise aba umwami w'umwami wa mbere wabaye umwami w'umutabazi yabaye umutabazi kubera ko yari umwami w'umushumi ayigize ibibazo yuko abandi bami batakimwumvira bari barashyizeho izabo ngoma twibuke ko Nsoro wa mbere Samukondo se yabaye Nsoro noneho n'abami bose b'Ubugesera abami b'Ubushubi abami ba Ndorwa abami bose bo mu bihugu bari barasize bagombaga kumuyoboka nabo bigira abami bashyiraho ingoma zabo nk'umwami w'abashambo yari yashyizeho ingoma yitwa Murorwa umwami wa Ubugesera yarashyizeho nawe indi ngoma ye abami bose bagombaga kumeka ko bakomba kuri Gihanga ntibari bakimuyoboka n'umwami wo Ubushubi n'abari Isesoro nawe yaratakimushubi ni muri Tanzania mu buhagaza yaratakimuyoboka ariko yakwima bakazana inkuyo zabo gusa ku gicaniro cyo kwerekana ko bayoboka Gihanga ngomoka kuri Gihanga yitwa Rwoga ariko batemera kuyoboka neza umwami Ruganzu Bwimba basigaranye gusa agahugu kari kamukigije kari yaki agahugu yarasigayemo kitwa Gasabo konyine agace katuka yatwaraga konyine ariko kamuyoboka bibaye ngombwa rero yuko aba umwami w'umutabazi ajya gutabara ariko atari bugaruke icyabiteye impamvu yagiye gutabara ntagaruke ni uko ubundi bashyiragaho umutabazi ariko bari batoye nyirarume nyirarume aratinye twa nk'urukumbi w'Umusinga aratinye atinye rero bituma umwami yigendera bwe niyo mpamvu bavuga ngo Musindi yarenze akaruhuko kuko nyine yashatse kumubuza aramuhakanira ati byarangiye ni yewe ngiye kuba umutabazi igikorwa cya mbere rero cy'umwami wacu cy'igikorwa gikomeye cyo kuba umwami w'abatabazi utagaruka utabariye igihugu ugiye kumunira amaso y'amaraso igihugu cye yitwa Ruganzu wa mbere Bwimba niwe wabanje kuba mu bami wabanje kuba umwami wa mbere w'abatabazi icyo gikorwa gikomeye cyane cyahereye ikindi cya kabiri igikorwa nuko yasize araze uwitwaga Kenge wari mwene se wabo wari umukobwa akomokaga kuri Ndoba urumva nawe kuko Ndoba twibuke ko Ndoba ari igisekuru cya Ruganzu Bwimba n'igisekuru cya Kenge Ndoba niwe wabyaye umwami witwaga Samembe yari sekuruza wa Ruganzu Bwimba kuko yabyaye Samembe yari Nsoro Samukondo Nsoro Samukondo yabyara Ruganzu Bwimba urumva yari umwuzukuruza wa Ndoba kandi na Kenge bwa mbere Kenge nawe yari umwuzukuru wa Ndoba agisigira mukuru we wo kwa se wabo witwaga Kenge ariko amubwira ko azagisubiza umwana we witwaga
Cyilima Cyilima Rugwe yitwaga Rugwe ariko ubu ngubwo izina ry'ubwami bamuhaye nyuma amaze kuba umusore babaye Cyilima wa mbere Cyilima wa mbere uwo Rugwe niwe rero wari umwana wa Ruganzu I Bwimba ariko hasigara ategekerwa amaze ku mwami w'Umutabazi Ruganzu I Bwimba hasigara hategeka Cyenge Cyenge rero niwe wabaye urebye wasimbuye Ruganzu I Bwimba ariko ategekera umwana wa Ruganzu I Bwimba witwaga Rugwe aza gutegeka igihugu gihe kirekire ariko mu gutegeka kwe urumva ko nanone abami batayobotse igihugu ahubwo noneho basubiye inyuma kurusha kuko n'umwami yari atakiriho asiga ayobarwa n'akana kitwaga Rugwe ubwo igikorwa cya mbere cya Ruganzu I Bwimba kiba kirarangiye haza gusyaho rero Cyenge ariko Cyenge nta gikorwa kigaragara yakoze uretse gusigariraho Ruganzu I Bwimba igihugu akakiraga Cyilima Rugwe amaze kuba umusore Rugwe yabaye umwami w'igitangaza ubwo yabaye umwami kuva 1345 tuvuge kugeza 1514 ubwo yenda arangije 1378 ikinyejana akitwaramo neza kuko yakoze igikorwa gikomeye cyane cyo gukurikiza amabwiriza y'abiru